agira umugore asa naho abaye umusazi, aho undi akavuza induru inzoka iramuteye, birangira abantu bamuhinduye umusatsi bati ngo nuko yabuze umugabo. Ariko turi mu materaniro y'ibyumba, turi kubwiriza muri aya manywa saa 5, umugore avuza induru ngo nanjye inzoka yongeye kunsanga no mu materaniro. Turangije dufata umwanzuro wo kujya gusenga, tugiwe tugeze baratubwira ati inzoka ni ahangaha iba muri iki cyumba ntigeze haba imyaka 6 irashize. Usanga umugore yarababaye. Tugeze muri salo, umugore ashaka kuzamura imyenda ngo anyereke agahinda ke, ndamubwira ngo yimanure. Imana nizi agahinda ka buri wese, ashimwe, aleluya. Imana nizi ibyawe kuruta uko twebwe twarine, babishimwe. Rero izi ibyawe nidufashe kugira ngo tubone n'inzoka, kandi ntabwo tuyisiga ahangaha. Njye ntinya inzoka mu buzima bwacu. Nabaye mu ishyamba imyaka 6, imyaka 8 ndi mayibobo, inzoka ndayitinya. Ko nzibye kumuza twirukagaho mu ishyamba rya Kamerenzovu, aho nari ndi mayibobo. Nubwo doretse guterwa n'inzoka n'umugore, nasura guhunga nabizi, inzoka idusanze mu rugo nari maze kugera mu buriri. Umugore abarangamagaye ati nyamara mu nzu hari inzoka muri salo, mba ndahagurutse mu buriri nzinga amaguru, inzoka ndayizinga. Umugore nawe ati ntabwo ari uko bazinga inzoka bafata amabere. Umugore nawe afata amabere. Ndamubwira nti wa mugore we iyo nzoka yikubite njye nayizinze. Umugore akambwira ati njye nafashe amabere ntiragucika ngende yikubite. Nanjye ndamubwira nti nazinze amaguru iyo nzoka ngende yikubite. Irangira tuhanganye n'inzoka ijoro ryose, bigeze saa 5. Umugore mwana w'umukozi twagiraga bita Nirere aratubwira ati mbere kwirirwa mutonga n'inzoka yanjye. Umugore atinya inzoka nanjye ndayitinya, kandi twayizinze. Birangira iki? Nibwo bwa mbere narwanye n'umugore mu buzima bwanjye nabaho. Banavuze nti rero uyu mugore uba agiye kurara aravuga iruhande rwanjye, kuko yaraje arambwira ati ndiko umuntu w'umugabo unganana inzoka igucikiza. Ntabwo nakubwiraga ko nazinze amaguru, ati ntabwo njye nafashe amabere. Inzoka itubera inzoka, inzoka itubera ikigeragezo, inzoka itubera ishuri, inzoka ituma umugore avuga atarigeze avuga. Atawe inzoka itubera inzoka. Birangira inzoka iducikira agenda, umugore arahagarara hejuru ati inzoka irandira abana. Niba mugore bamvuye hejuru sinza kurakari bwavuye ngo amuhutu uyu mugeri. Umugore aba yikubise ararira. Twaraye duhagaze bigeze saa 7 z'ijoro, ndagenda njya gushaka umugabo bita Damiyani. Ndamubwira nti Damiyani nyindika amandazane, nta mafaranga nari nararanye, anyindika amandazane. Ndaza mfukama imbere y'umugore musaba imbabazi. Ndamubwira nti Korodina, nabizi ukunda amandazi. Mu buzima bwanjye sinigeze gukubita, sinigeze gutuka. Icyo mpfuye nawe ni inzoka, nta n'amacyambwa yakoze. Mbabara umubyeyi amandazi n'imbabazi, kuko akunda amandazi umugore wanjye. Ndibona twabasubiye ibyurishiramo, urabizi ko ntibyugirishiramo cyane. Umugore tokoramo imbabazi arambwira ati nakubabariye, atari ko kugira ngo mubabarire reka aya mandazi njye arayarya. Iri ndazi rya mbere barikubise, rya kabiri naryo bararikubise, agiye gufata irya gatatu kandi tukiri n'abakene. Mandazi ni kandi umugore aya mandazi arayamara atambaye. Ndamubwira kugira ngo nemere ko mpaye imbabazi, nyemerera iri ndazi rya gatatu turisangire, nemere ko mpaye imbabazi. Abaraririye naryo ararimaze, irya kane nibyo yemaye ati ngaho nawe. Ati ngaho nawe nyirigindi. Ariko ibyuma mpamagariwe kwica inzoka. Muri ibyuma mpamagariwe kwica inzoka, ndagenda ngeze mu cyumba cy'uwo mugore, aratubwira ati inzoka iba ahangaha. Nari ndi kumwe n'umukozi w'Imana bita Vitali, mbwira Vitali nti Vita, wenda hari wowe ushoboye guhangana n'inzoka, ariko njye ndayitinya kubera imyaka 8 naba ntabonaga inzoka, ndazitinya. Tararambwira ati kaba, ati njye ntabwo ntinya inzoka. Njyewe uyu mugore natwereka hano. Umugore atujyana mu cyumba, atugije mu cyumba dusanga inzoka iryamye ku buriri.
njabwira Vitali rero Vitali ngiye kunyura mu muryango w'inyuma nawe unyura mu w'imbere ahita kiri wowe uyita n'inyuma nange ndayikubita nyura mu muryango w'inyuma Vitali nyura mu w'imbere ahita kiri nkomeza gutegereza niba ndisohotse ngenda cyaho niruka ahangana n'inzoka ariko nawe birangira munaniye arasohoka araza arambwira ati iyi nzoka ntabwo aritwe twayiteje uyu mugore ntabwo ari natwe twazanye inzoka mu rugo aho kugira ngo inzoka itwice reka dutahe bwira Vitali Nevita abanyabyumba badutuye bagiye kubona dutashe turi abakozi b'Imana ariko ngewe umutima wavuye birangira tukora twizeye ubwenge tubwira uwo mugore tuti wa mudamu ikigeragezo ni icyaha ikigeragezo ni ni wowe uzi ububabare bw'ikigeragezo ibi bintu murabyumvishije nari bivuze ngo tubwira uwo mugore ububabare ni ubwawe ikigeragezo ni icyawe uko ubabaye ku biki kigeragezo ni wowe ubizi twebwe kuruta uko twabimenye none vayo wa mugore we twe turi abakozi b'Imana fata inkoni aho ngaho ujya imbere yacu turagukurikira ugenda ukubita iriya nzoka ntakira gutwara turi inyuma yawe mugore fata inkoni Vitali aramukurikira nanjye nkurikira mugore aragenda ageze ku buriri akubita buri nzoka ayikubise Vitali ababonye yapfuye Vitali arahondagura nanjye ngica umurizo ni njye waciye umurizo duhamagara abakristo tuti muze murebe ibyo Imana ikoze ariko nyuma ndahindukira binyigisha ishuri Abanyarwanda baravuga mu musonga wo ni nuko muza sinzira burya ikigeragezo yari icyawe niwe ubanza gukubita ikigeragezo yari icyawe niwe ubanza kugira gute ni wowe uzi uburemere ni wowe uzi uko bimeze ni wowe uzi uko byatangiye ni wowe uzi rero mbivugiye ko hari abantu bazi uburemere bw'imbaraga Bobo yakoresheje kugira ngo atumire abantu b'Imana uyu munsi mwe mubateze amatwi n'imbaraga n'ubushobozi n'amafaranga henshi twagiye duturuka kure yego n'imbaraga rero muzi uburemere urakoze cyane none ntabwo Kibungo ku Rusumo ni ukuri niyo navuye namenye ko uyu mugabo araza ngeze i Kigali batari kubona hari umugabo ari mu nzira imwe nkomeza gukebaguza modeka ndamubona rero narivuze ngo bantu b'Imana mwafatanije cyangwa se muturanye na Bobo nari mbasabye ngo nimwe muzi uburemere bw'ibi mudufashe ninde ubaye wa mbere gushyigikira Bobo we ngo dukomeze kuko dufite abahanzi kandi bashaka kuririmba n'abakunze cyane Mana ishimwe